Ejo nabonye umuntu, ngira ngo wenda ni filime ya Spiderman. Ari kugira ati? Hari wa munyamakuru umaze iminsi ugaragara mbona. Wabonye ahandi yasohotse gutya akata gutya? Niho wabonye? Yego. Asohotse mo ahantu gutya, akata gutya, undi muntu aravuga ati: "Wabivamo, wazabivamo." Ariko aba bana bakora turiya dukoryo, babahaye akazi bakaba ba detectives, kuko guturakinga umuntu ukamugera aho mugera. Yewe, byantunguye. Oya. Ubundi nashidikanyaga, ariko bishobora kuba byanyemeje ko ibi bintu ari ukuri. Ariko se ubundi Ariko se abamukorera iryo hohotera bamwirukankana kugeza avunitse, kuki badafatwa? Yabaye umugabo akaza akariga akavuga ati: "Njye barampohoteye." Kuko sintekereza ko yari kumwe n'utujuje imyaka Umva, reka y'ubukure. nkubwire ijambo rimwe. Iki? Si umugore we warize bafitanye isezerano, si n'umugabo. Nta nubwo bari kumurega, bari kwandagaza. Biriya rero Naniboneye umugore we aho yavuze ati: "Njyewe mwabivuga mwabigira, umugabo wanjye mukunda urwahebuje." Njye hari ikintu kimbabaza. Uyu munsi wa none n'ubundi niba ari izina bararyandagaje, ntaveyo, ashake umwavoka arege. Njyewe niboneye umuntu yiyemera ati: "Ni njye wafotoye amafoto." Namurege. Namurege. Kandi akavidewo akabike neza, amurege. Kugeza uno munsi wa none n'ubundi ni hombahomboka. Amategeko hari icyo arengera uriya mugabo. Ibigaragara ntiyafatiwe muri in flagrante delicto, bigaragare ko wenda bamufatiye ku gihanga. Ku muntu ariko utabyemerewe, ku muntu ubujijwe n'amategeko. Nabyo ntabwo wabyemera. Ubujijwe n'amategeko. S'il vous plaît. Nyine numva icyo mvuga. Nabyo ntiwabipuruva, nose wabipuruva gute? Nyine numva icyo mvuga, ntabwo bamufatiye mu cyuho n'umuntu utujuje imyaka y'ubukure. Yego. Nta muntu wamufatanye n'umugore w'abandi ngo umugabo w'uwo mugore atange ikirego. Atange ikirego. Umugore we bwite ntaho yamufatiye ngo amurege. Ngo amurege. Bivuze ko abari kumuzana amafoto, amavidewo, bamwamagira hanze ahantu hose bati: "Murebe, murebe, muri gukora icyaha." Icya kabiri, yarahohotewe, akwiriye kuregera ibabaza roho. Icyo cyaha ugiye kugihimba, ariko umuntu watumye asimbuka amazu Ariko akwiye kubihanirwa. Ashobora kuba wenda hari Turashobora baramushyira ikangisho bati: "Turakutema, turakuniga." Ariko burya icyaha gikorerwa rubanda nubwo atakirega, ubushinjacyaha bufite uburenganzira buregera, bukurikirana abakoze biriya bintu.